mura kaza neza na none kuri YouTube channel 250 Rwanda cyangwa TFZ Rwanda, aho tugiye kongera kurebera hamwe igice cya kane muri twiga HTML. Ubu tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gukora forms zitandukanye zikora ibintu bitandukanye. Turabirebera hamwe muri details. Tudatinze rero, reka turebe ibyo tugiye kurebera hamwe muri iri somo. Abatarareba igice cya mbere, cya kabiri n'icya gatatu biri kuri YouTube channel yacu, uragenda urebe kugira ngo tubashe kujyana mo hano. Muri igice cya kane rero, ibyo tugiye kurebera hamwe tureberamo izi HTML tag, ama attribute agaruka cyane. Urabona harimo form, ni ukuvuga ngo form i controlling element zose ziri hagati yayo nayo dealinga na n'uburyo ushobora gukora form. Noneho igomba kuba nanone iyi form igomba kuba ifite attribute ya action. Iyo action igomba kuba ifite value, iyo value igomba kuba ari URL. URL rero ni page ya web runaka, kuko urabona iyo uri gukoresha form ubundi form ikifasha no gukolekta some information, ni ukuvuga ngo kugira ngo iyo form urayuzuza kugira ngo ibashe gukolekting izo information wawuza. Rero izo information wawuza nazo ziba zigomba kugira link zijyamo muri iyo database, ni ukuvuga ngo iyo link rero niyo iba value y'iyi attribute action. Nanone iyindi attribute ni method, nayo igomba kuba hagati muri, igomba kuba imwe muri attributes usanga muri form. Igomba kuba ari method, iyi method nayo igomba kugira value ya get cyangwa post, ni ukuvuga ngo iyi post ikoreshwa igihe form uri kuzuza atari ndende. Noneho post nayo igakoreshwa kuri form ndende, cyangwa se ibasha kumenyekanisha yuko data winputinze ziri iri password cyangwa se iri username, ni ukuvuga ngo nicyo post ifasha web browser kumenya cyangwa se database kumenya ko kumenya ama sensitive datas nka password, nkuko mwabibonye. Ni ukuvuga ngo iyo udashize muri hano muri iyi attribute ya opening tag ya form, iyo udashizemo attribute ya method, ni ukuvuga ngo web browser cyangwa se form yo iconsideringa ko get ariyo value ikoreshwa by default. Harimo n'indi attribute nayo ni empty tag, nayo ikoreshwa mu gucreatinga uburyo butandukanye bwo gucontrolinga forms. Attribute type imenyekanisha ubwoko bwa information ugomba kuzuza, ni ishobora kuba text, ishobora kuba button, ishobora kuba submit, biterwa na value. Value rero ijya hano imbere ya type, niyo ituma web browser cyangwa se form imenya icyo ugomba kuzuza muri uwo mwanya. Noneho igihe umuyuza yanditse ikintu kuri form, server igomba kumenya ari iki. Uwo muyuza yanditse nicyo gihe ukenera attribute yitwa name. Attribute ya name nayo igomba kuba ifite value noneho ya cya kintu database irecognizing, ni ukuvuga ngo nimba wanditse text, ni ukuvuga ngo attribute ya name ibigomba kuba izi iyo text ni iki. Nkuko ubona ko ni username ni text igomba kuandikwa nka username, ni izina ikoreshwa text, ibari text, ni ukuvuga ngo iyi name rero yo igomba kumenyekanisha database ni user, ni name is text, ni username yanditse. Ni ukuvuga ngo iyi name rero value yayo igaragaza ko ari username, igaragaza ko ari password. Icyanditsemo hano iyi value ya name niyo ijua cyane na database. Nibyo turabireba nidutangira kwerekana uburyo bikora. Noneho niyi max length ni attribute nayo ikora iki, ifasha mu kumenyekanisha how many characters utagomba kurenza muri iyo
aho hantu uri kwandika iyo text cyangwa se iyo password, ni ukuvuga ngo ishyiraho limits z'inyuguti ugomba gukoresha. Hari text area idufasha mu gukora multi-line text input, ni ahantu nyine wandika amagambo menshi atari amagambo make, like username cyangwa se password, ni ahantu nyine wandika amagambo menshi. Noneho type ifite value ya radio ni one option, ni uburyo bwo guhitamo, ariko one option utashobora gukoresha options zirenze ebyiri. Type ifite checkbox igufasha nawe guhitamo, ni imwe ariko ucekinze aka square. Select igufasha guhitamo options muri drop down turabireba. Na option nayo igufasha gushyiraho option, nayo turaza kubireba. Na multiple igufasha nayo kugira gucreatinga table, umuntu ashobora kugira amahitamo ashobora guselectinga n'ama options menshi. Reka rero turebe uburyo ziriya tags tumaze kureba uburyo zikora. Ni ukuvuga ngo nk'uko mubyibuka muri video za mbere twagaragaje uburyo ushobora gucreatinga new file, iyo new file igomba kuba ifite basic syntax zirimo. Ni ukuvuga ngo izi basic syntax, ni ukuvuga ngo details zabyo muraza kubisanga muri video ya mbere. Ni ukuvuga ngo rero hano izina ndayita ni forms, ndayisavinga hahandi muri ya folder yacu iri he, my document text. Ni ukuvuga ngo nawe kugira ngo tujyane utarareba video ya mbere, kurareba video ya mbere turasobanuramo izi details zose byo ushobora gusavinga n'uburyo usavinga. So reka dukomeze rero turebe uburyo bwa mbere. Rero uburyo bwa mbere ni fomu ya mbere tugiye gukora, ni fomu ya ishobora ku inputinga, ni text input, ni ukuvuga ngo fomu ishobora gukolekitinga text. Reka rero nk'uko twabirebye, ugomba kubanza n'iyi opening tag ya fomu twarebye ko igomba kugira attribute ya action. Twarabirebye uburyo washyiraho ama attribute, value iba link iri bustoringe ziriya data uba ugiye gufilinga. Urugero tuvuge ugiye gufilinga username yawe, ni ukuvuga ngo iyo link igomba kuba iri kuri iyo login page, igomba kuba iri kuri link runaka ya website igomba kwa gufata izo data. Ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu nari ngiye gukora kulinkinga izo information zanjye ndi bufilinge kuri iyo form ngiye gucreatinga mu kanya. Ni ukuvuga ngo iyo link rero igomba kuba page ya website runaka. Reka tuvuge uru ni urugero, iyo website ni http wenda reka mvuge www wenda tuvuge tfz.com, then iyo ni website. Noneho iyo page nshaka kulinkinga ni login nshaka kucreatinga login, noneho kubera ko ari database tugomba gucollectinga data, ikomeye ishobora kuba wenda reka tuvuge nayikore muri PHP. Noneho ngafunga iyo opening tag ya form ngaha yaho ifunze. Noneho namara kuyifunga gutyo, hano hagati y'iyi opening and closing tag ya form ndashyiramo rero iyo izina rya data nkeneye gukolekitinga. Reka mvuge wenda ni username. Noneho iyo ni izina riri bugara niho hahandi ubona kuri ya login page bakwandika wenda username cyangwa password, nuko nguko wishyura. Noneho hano tukongera noneho
her handi iyo ni ya nono ni ya textbox wandikamo za data igusaba no kuvuga ngo no turi butangira rero na ya tag ya input tukakoresha na ya type muribuka type nivuga ko igomba kugira value y'ikintu kiba inputted no kuvuga ngo ni text iri bube igomba kuba inputted muribuka tunavuga na name nayo ni igomba kugaragaza ikintu kiri bwuzuzwa aho ngaho kuri ikintu kiri bwuzuzwe aho ngaho kuri iyo text box niki ubwo ni username then nanone hari attribute nyinshi ushobora gushyiramo bitewe nizo ushaka bitewe n'icyo ushaka no kuvuga ngo ushobora gushyiraho wenda size mu kugaragaza wenda ni inyuguti zingahe zigomba kugaragara muri gutayipinga ariko ibyo ntabwo bikenewe nanone muribuka na ya attribute ya max length nayo murayibuka iyi max length nayo ni igaragaza inyuguti ntarengwa ariko nayo ntabwo nyikeneye nshatse nayishyiraho bitewe nshatse kuvuga ati wenda username ntikarenze inyuguti 30 ntikarenze inyuguti 10 ntikarenze inyuguti 20 reka mvuga ngo ati ntirenze inyuguti 10 ni ukuvuga ngo aho ngaho ntabwo ushobora kwandika inyuguti zirenze 10 kuri username iyo ari yo yose wakoresha aha ngaha noneho ikindi iyi ngiyi ni mistake nakoze iyi nayo igomba kuba hagati y'iyo closing tag na opening na closing tag bya paragraph ni ukuvuga ngo nuko nkuko byakabaye bimeze ndasevinga nimara gusevinga ndaza hano kuri ok ndagaragarwa kuri ya file yanjye my document ubwo ngubwo nimo hano ni form ndi gukoresha ubwo ndafungura form urabona ko ya nani yanjye ahangaha ashobora kwandikaho username wabonye iyi ni ushobora kwandikaho username ariko hariya twakoze ko tutagomba kurenza inyuguti 10 reka turebe ko zishobora kubona urabona hano ntabwo nta kindi kintu ushobora kwandikaho ubaze hano ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kubera ko navuze ko tutagomba kurenza inyuguti 10 ni ukuvuga ngo hano nta kindi kintu ushobora kwandika iyo ugejeje 10 hano nta kindi ushobora kongeraho niyo ya max length ivuze ariko ino max length wenda nyigize 15 ni urugero nka sevinga ndazano i refresh nshobora kwandika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12 13 14 15 hano nta kindi kintu cyakwiyongeraho ko ni inyuguti 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 nicyo max length ikora rero bino ubikoresha igihe uri shuwa y'inyuguti ushaka ni iy'inyuguti udashaka kuzirenga ariko si bikenewe cyane ariko byaterwa na database urimo urakora ni ukuvuga ngo ibwo ni ubwoko bumwe bwa nani ushobora gukora bwa form ushobora gukora nanone tugire tuvuge ngo wenda ndashaka gukora ni login ya ni tuhano dukoze username reka dukore noneho ni ya password ni ukuvuga ngo nta kindi urabona ko nta kindi kintu nkoze mfashe gusa ya yindi twakoze yaha hejuru ubwo hano ndahindura ndakora password noneho hano hari text hano hari type ahari type turashyiraho password kubera iki dushyiraho password ni ukuvuga ngo niba ari text iraza ari text kandi password murabizi ko password igomba kuba
iri maske itagaragara naha kuri name naho nicyo kimwe naho turashiraho password length naho turashira length ikunze kuba ari 32 rekana nyishero 32 nenda savinga ningaruka no nka refreshinga urabona ko na ha password yage zirimo na typing urabona ko iraza iri maske itagaragara ni ukuvuga ngo iyi ni form yacu ya mbere ushobora kwandika username ushyiraho na password urabona ko byose nta kibazo bikunda ubu ni uburyo ni form ya mbere ushobora gukora mu buryo bworoshye reka noneho turebe wenda ubundi bwoko bwa form reka nshiremo ka space okay. Ubundi bwoko bwa fomu ushobora gukora ni uburyo ushobora gukora ahantu urabona sinzi ni uko biri kose hari aho waba wabibonye unagusaba comment gukomentinga kuri ku kintu runaka cyangwa se gutanga suggestion ku kuri subject runaka wenda kuri website no kuvuga ngo iyi ni fomu ya kabiri tugiye gukora n'ubundi bwoko bwa fomu byose ndabirekera kuri page imwe kuri fomu ariko ziraba ari fomu zitandukanye turagaruka n'ubundi na ya opening tag yacu ya fomu opening tag twavuze ko ikurikiranwa na action buri gihe action imwe ni cyo iyo ngiyo iri bukore turagumana n'ubundi ni http reka tugumane n'ubundi rwa rugero rwacu rwa tfz www.tfzrwanda.com tugumane rwa rugero gusa then file yitwa ngo iki nkingi twayisave inzu ari form noneho hano niyo ni iri zina ushyiraho n'ubundi ariko hano kubera ko ari login twakoze mbere reka mvuge ko ari iyindi page ariko ugomba kugira izina ry'iyi page kugira ngo abe ariyo wandika hano kubera ko ari text area reka ngewe nyihe comment.php noneho hano ikintu ndi buhite nkora ni iki ndahita mfunga iyi form tag takanda enter imanuke rimwe nsubiremo hejuru noneho nkora iki ngiye gukora ya textbooks noneho reka tuvuge wenda mushire wako kajambo wenda duhe igitekerezo sibyo noneho ndamanuka hano noneho nkore ya uribuka ya text area iyi opening tag noneho ikagira name murayibuka iyi name ibwira database icyo igomba kwakira ni ukuvuga ngo ni comments ni text area turi gukora then ushobora guspecifying ushobora kuvuga ati wenda ndakira umubare w'amatext inyuguti zingahe inyuguti zingahe cyangwa se ya amagambo angahe byaterwa n'ukuntu wabispecify noneho reka mvuge wenda ikore 20 columns noneho hari ukuntu ushyiramo n'akajambo kabwira gashobora kubwira umuntu icyo aho ngaho ari buhakoreshe ariko tuvuge wenda wenda twandikire reka nkoreshe tuvuge wenda iryo jambo cyangwa se mare gutera reka nshyire wenda andika hano gutya noneho mpite mfunga
text area yanje. Noneho reka dusavinge turebe what will happen. Turebe uburyo ikora, then ndaza hano kuri page yanjye ndarefreshinga. Urabona ya text area yawe ukuntu iba imeze nigutya. Nigutya ndi kategekora form ya text area. Aya magambo niyaza hano hagati ya opening na closing tag kugira ngo abashe kugaragara hehe umuhano akwereka icyo gukora icyo wakora asibika utangiye kwandika ahita avamo ni ukuvuga ngo iyi ni text area niko ushaka gukora text area urabona ko ushaka kuyiresizinga ukayigabanya cyangwa ukayongera bitewe na size wowe ushaka reka dukomeze turebe ubundi bwoko bwa form ushobora gukora ubundi bwoko bwa form ushobora gukora ni bwa uburyo ushobora guhitamo mu bintu byinshi ushobora guselectinga ubwo ni ubwoko bwa n'ubwoko bwa radio button niko technically niko byitwa ni radio button ni ukuvuga ngo n'ubundi nabyo ni data zituba dushaka kongera muri database ni ukuvuga ngo nayo turakoresha n'ubundi ni action urabona ko mfashe kopi y'ibingibi noneho hano ngewe ndahindurira izina gusa ndabyita wenda akandi kantu wenda kanyite wenda choose.php then hano ndandika reka wenda kubera ko ari ahantu ugomba guhitamo wenda wenda aha ndarikavutihitamo iyo ukunda urugero then ibi bya text area n'ibindi ibingibi ntabwo nakabyo turi bukoreshe gutura n'iyindi tag turi bukoreshe ubwo turagiye ni input type irahita iba radio kubera iki ni choice imwe ugomba gukora at the time noneho hari akantu nubitse hari akantu nibagiwe oya hano turavuga hitamu noneho name birava wenda kamvuge genre tenkomeza value noneho value irahitiba ihita mu rya mbere value irahitiba ihita value irahita iba irahita iba irahita iba kimwe mu byo umuntu agomba guhitamo reka wenda tuvuge ara ariko mvuge wenda rock injyana ya rock wenda noneho i attribute ya check igomba kugira value n'ubundi ya check kubera ko uratekinga noneho value value iraha n'ubundi ibyo ko navuze ko value igomba kuba izina n'ubundi rya kiriya kintu yiriya choice ugomba gukora n'ubundi noneho hano ndashiraho rock noneho kubera ko urebye byose ari bimwe urebye byose ibyo tugiye gukora ari amahitamo nk'atatu cyangwa ane
reka dukopie iyo hejuru tugende duhindura gusa ahanga ha value rock wenda reka tuvuge hip hop yingi ni value ya hali ya hii ize hano choice ya gatatu none wenda kanite jazz let me save this noneho turebe icyo bitanga hano kuri book yacu na refreshinga urabona ko duhaye amahitamo ushobora guhitamo ikintu kimwe muri ibi bitatu kambyitamo wenda injyana ita n'injyana ukunda ya let me refresh here urabona ita n'injyana ukunda we choose one iyi ni guhita niguha amahitamo yo guhitamo imwe ntabwo wahitamo izirenze imwe nk'ubwo ni ubundi bwoko bwa form gufasha guhitamo igihe ukeneye gukora form wenda isaba umuntu guhitamo ubu ni ubwoko bundi ubu hari ubundi bwoko bundi bwa check nyine gutikinga nayo igomba kuba ifite reka ni form igomba kuba ifite action turi gukoresha h gukoresha http www.tfzrwanda.com/ ikawenda iyi kubera ko ari checkbox reka nyite checkbox .php nayo ndahita mfunga then ndaza hano ndafungura paragraph kanongere ngarure iri jambo baryo nkoresha wenda hitamo kankoreshe n'ubundi hari hitamo umuziki ukunda ok nta kibazo ndamanuka ni input space type checkbox kuko amahitamo tugiye gukora arabaye checkbox noneho name reka nyite wenda music value value reka nanone ibe rock ushaka gukoresha iyindi ushaka si ngombwa ngo rock cyangwa iki ushaka gukoresha ikindi kintu ushaka biterwa na fomu izo ni ingero ngiye ndi gutanga gusa noneho turagarukana na ya
checked value nubundi rugumari iragumari checked nuko hari hejuru imeze. Then umuziki ugashiraho izina izina ry'umuziki nubundi. Okay, rekana na none mvuge wenda rock ngumishe ho rock nubundi ibyo turi bukore ni bimwe kamanure yingiyi rock ndayiha hip hop value ndayiha kandi hip hop hano manuke hasi na none ibyo nagihinduka hano ndayita jazz na none hano iri jazz ndasevinga no ndasevinga urabona ko nayo izanye ubundi bwoko bwo guhitamo ushobora gucekinga ariko uretse one minute let me do this and then yo gucekinga iyo ihitamo mu bintu bitandukanye uhawe guhitamo ka turebe na none ubundi bwoko bwa form ndongera ngarure wa murongo wanjye ndi gushiramo bwoko bwa form form ikurikirana na action value ni link izina rigahinduka iyindi ubundi bwoko bwa fundi byo kureba rero ni drop down box ni nabwo n'ubundi bwoko bwa form drop down box for yo i displaying izo content ugomba guhitamo ariko zisa naho zilistinze nekana none rekana none dukoreshe izi ngero twakoresheje hano hejuru noneho aho yari kwerekana then turatangira noneho na ya tag ya select iraba ifite name attribute noneho reka nanone mfite music ndamanuka ndafunga ino tag then option ya mbere rero
option ya mbere value, noneho ni value ni kimwe muri bya bindi umuntu ari buselecting. Ibona none ndavuga wenda reka ndekeremo rock, niyo ni rwo rugero ndi gukoresha. Nimara gufunga urabona ko closing tag ya option ise iba hano, noneho hano hagati niho uri bushiremo ya value. Urabona ko value yajyaga hirya cyane, ariko hano noneho value urabona ko iri hagati ya opening na closing tag ya option. Nuko ko ngiye hano icyo ndi bukore gusa ndahindura no mazina, hano ndashyiramo hip hop, hano kuri option mindure shiraho hip hop, ahangaha ndashyiraho jazz, ni value ndahindura nshyireho jazz, then ndasavinga ndaza hano I refresh. Urabona ko hano tuzanye drop down menu hano y'ukuntu ushobora gucuzinga. Urabona ko ira dropping menu hano, ni ukuvuga ngo aho ngaho ziba zingana n'umubare w'izo ufite. Reka wenda hano shireho izindi turebe, hano shireho igira option zitandukanye bitewe n'izo genda wongeramo. Naha mu buryo bundi ushobora gukora form yawe, ariko bitewe na data ukeneye. Turebe ubundi buryo dushobora gukoramo form y'ubundi bwoko ushobora kuguha option noneho yo guselectinga ibintu byinshi, selectinga ibintu byinshi mu gihe kimwe. Nanone niya tag ya opening tag ya form igomba kujyana na attribute ya tag, attribute ya action, attribute ya action nayo igomba kugira value ya link yaho data ziri bube store. Ni ukuvuga ngo ngiye hano ndahita wenda ndahita multi select cyangwa se ok kanyite gutyo, then hano I will close mo hagati. Mo hagati ndatangira niya magambo yacu n'ubundi tugenda tugarukana. Noneho hano nkahita nkora select select, noneho nkayiha ya attribute ya name kugira ngo database ibashe kumenya ni izihe input igomba kuri saving. Ni ukuvuga ngo utarekana none ni ya yindi twe turi kuyihana music. Ubundi urabona ko ariyo twatanze hano, ishobora kuba anything, ishobora kuba icyo ushaka cyose. Then hakazamo ya attribute rero ya multiple, murayibuka ko dushaka gukora form ikora iki,
ituma uselecting ibintu bibiri cyarimwe n'ubundi noneho n'ubundi value nayo iragumara multiple kuko turashaka gukora form ishobora gutaha umuyuza ubushobozi bwo gukora iki bwo guselectinga ibintu bibiri byo guselectinga kumuha ubushobozi bwo guselectinga ibintu bibiri ibintu birenze kimwe guselecting no kumuha option yo guselecting ibintu birenze kimwe none turagarukana na ya option option none turamuha turamuha list y'ibintu agomba gucuzingamo list y'ibintu agomba gucuzinga niyo iyi option ok reka mfate izi option hano kuko ni bimwe ok cyangwa reka nandukure simbizi byiza ariko ibi ni byo byihuta turahindura gusa option rero value uretse bitondekanye neza ku buryo bigaragara option value iraguma ari rock noneho haragenda hiyongeramo hariyongeramo izindi options rero kereka bino mbikureho kugira ngo ok none ndahita nkora option ndahita nkora value muribuka ko ari ni cya kindi ari buhitemo gusa reka nkoreshe n'ubundi rock noneho ndahita nkora indi select nako selected ni ukuvuga ngo iyi selected n'ubundi iragaruka ari value ya selected muribuka ko turi gukora noneho form iri bumuhe option yo gucuzinga ibintu byinshi arimwe hano ndahita mfunga iyo tag ya option noneho nshireho rock noneho iyi niyo ndi bufate urabona ko iyi iri different n'iyingiyi hano ndamanuka hano hip hop kavuyeho hano ok hano hip hop n'ahangaha jazz akaba jazz reka ndike izo ngizo zirahagije washyiraho inyinshi zishoboka bitewe na data ushaka gukolekting urabona ko hano you can choose zose uko ari eshatu ushobora guhitamo imwe ushobora guhitamo ebyiri ushobora guhitamo zose bitewe ni ukuvuga ngo iyi fomu yo idufasha gukora iki guselectinga ikintu kirenze kimwe noneho hari indi fomu nayo turebe hano iyo fomu y'iki idufasha n'iki ni nk'igihe ushaka kuwapulodinga like a file cyangwa se nka kuriya ushaka kuwapulodinga wenda ifoto kuri email cyangwa se ushaka kuwapulodinga ikintu kuri database runaka iyo kagafomu nyine niko tugiye gukora kariya gafomu kitwa file input ikintu kadufasha ni uku inputinga file muri database nyite file input kuko niko gafomu tugiye gukora noneho turafunga file action ok ubwo ndafunga iya form
noneho manuke none muribuka ahantu nigeze kuvuga ngo iyo udafite attribute ya method web browser yubwayo ibisettinga like get niyo iri default ariko noneho hano kubera ko ari file ubugiye ku uploadinga noneho iyo igomba kugira ya attribute ya method iyingi navuze hano haruguru iyi method rero iyingi urabona iyingi post cyangwa se get be ikoreshwa kuri form ndende cyangwa se ushaka gushakira aha iyingi ikoreshwa kuri form yemerera umuyuza ku uploading sinzi niba uri kubona iyi method ifite attribute ya method ifite value ya post ifasha umuyuza ku uploadinga files kuri server ni ukuvuga ngo ni iyi form nyine twari tugezeho nari ngiye gukora nari mvuze ngo ni form yo gukora iki yo kugira ngo umuntu abashe ku uploadinga file ureba anayise file input ku uploadinga file kuri server rero kugira ngo uploadinge file kuri server you need to apply this method ikagira ino value ya post kubera iki kubera ko nutayishyiraho server irasettinga iyingiyi like default nkuko ubibona ko ikora get kuba default iyo utayishyizeho so iyo uri gukora form rero ya uploadinga izo files ugomba kwibuka iteka gukoresha iyi attribute ya method kugira ngo itabisettinga like adjust a small form itabisettinga as get by default kubera ko ugomba ku uploadinga files ariyo tugiye kubona kubera ko ugomba ku uploadinga file ugomba iteka kwibuka gushyiraho ino attribute ya method noneho na value yayo ikaba post na mbere hose ntaho nigeze nkoresha ino method urebye muri izi form zose ziri ahangaha ntaho nigeze nkoresha method kubera iki kubera ko ntaho nari nyikeneye niyo yabisettinga kuri get as default nta kibazo ariko kubera ko nkeneye kuuploadinga file remember to always use iyi attribute ya method kandi ikagira value ya post kugira ngo database izabashe kwakira iyo file yawe ushaka kuuploadinga so reka dukomeze na kukanagira mentioning gusa p noneho reka mvuge wenda reka tuvuge ngo niyo file here noneho reka tuvuge niyo message nashaka ku displayinga noneho tugende dukore ya turatangira buri gihe na input noneho hakazaho type ushaka ku uploadinga rero ni iki safari noneho name ni ukuvuga ngo reka name tuyite iki wenda reka tuyite user umuntu uploadinga file bon ok aba ari mu user reka tubifate gutyo sorry then hano turahita duclosinga iyo empty tag ya input ariko noneho kugira ngo bitajyana ku murongo umwe ok ntacyo reka mbi aka kantu nashaka kuvuga reka ndaza kugasobanura mu nyuma iyo error imaze kuba displayed noneho reka dukore noneho indi nani ya kabiri type iraba ni button ugongo kubera iki button ni button nyine ni iyo umaze ku uploadinga file you press a button kugira ngo file yawe ibe uploaded siko bimeze se then ahangaha nta name nkeneye ahubwo nkeneye value igomba kwitwa kuri iyo button wenda ndavuga upload ishobora kuba irindi zina ryose ukeneye
it's fine. Noneho, I save this. Ndaza hano, let me refresh. Noneho urabona ibyo nyine nari maze gukora ni iyi ngiyi. Ariko urabona ko kano iyi buto, iyi button nyine twakoze iri hano, ahaba ikurikiranye n'iyi ngiyi. So icyo ngiye nari ndi kuvuga, nashakaga wenda kuyishyira hasi manuke hano, niyi nashakaga gukoresha iyi BR kugira ngo urebe ukuntu imanura iyo buto hasi, kanongeremo iyindi kugira ngo birusheho kugaragara neza, n'ahangaha nshyire mu izindi zingana kugira ngo bigaragare neza. Urabona ni ngiyi ni kano, ukaba turi gukoramo ushobora choose your file, ukaza ugacuzinga file yawe, file ikajyaho, file yamara kujyaho ugakora upload. Ubu ngubu nta kintu na kimwe byatanga kuko ntago biri bilinkinze neza, ni just exercises no kubyerekana. Urabona ukuntu iyi ngiyi niyo input, iyi ni input ni idufasha ku inputinga, ni file input box idufasha kugira gute ku uploadinga files from our personal computers to za uploadinga kuri server. Niyo n'ubundi bwoko bwa form turebe noneho. Bon, nari ngiye kuvuga turebe uburyo ushobora gukora ama buttons, ariko izo button ni ukuvuga ngo ni ibisanzwe uko ukoze iyi ngiyi upload, ni uko uyikoze ngira ngo urabibona ni hano, ni kwandika gusa gutya input, hano ikaba button kugira ngo ibe button, none ikaba value yo iba yanditse kuri ya button. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi niyo ituma kano gahinduka nka button like this, ariko noneho iyi value ya upload ushobora kuyigira wenda submit. Sibyo, wayigira submit, n'ubundi urabona ko hano kuba value ihindutse submit, ishobora kuba utaba submit ikaba wenda valid, wa refreshinga n'ubundi ikaba valid. So ni ukuvuga ngo iriya input type button cyangwa se input type submit nibyo nizo zikreya button, niba ntibeshye reka nanga tuhashyire submit turebe niba ntibeshye, ariko nabyo nayo ni ya button. N'ubundi urabona ko nta gihindutse, ariko ntacyo nta gihindutse, byose ni kimwe. Urabona nuko nakoresha hano kuri no value, iyi value nayigira submit nayigira button ntacyo bihinduye kuri iyi ngiyi, still ni button. Ahubwo wenda iyo ushaka guhindura amagambo wenda ni value gusa, ni value y'attribute uhindura, nta kindi. Hano haba submit haba button nta kintu biri buhindure kuri akangaka, byose bispecifyinga button gusa. Wabonye hano bibaye enter, hano nahinda hari hano urabona ko nahindiye gusa iri jambo hano kuba enter, hano yari submit mpindura button, nothing changed on this, it remain button. Ni ukuvuga ngo uburyo gukora button n'ubwo buryo nta kindi kintu gihambaye turi burebe mu gukora button. Ikindi ni ukureba reka turebe ubundi buryo ushobora kugrupinga some elements muri ushobora kugrupinga forms mo ukoresheje elements zitandukanye. Reka turebe ako kantu then tujye tureba dukore iyo exercises cyangwa se dukore iyo practice yo gukora form runaka dukomeze. So hano tujye kureba uburyo ushaka kugrupinga some elements kuri form. Ni ukuvuga ngo ya form yacu iyo hajemo kugrupinga ntabwo dukeneye, iyo hajemo kugrupinga ok urabikeneye, ariko mu kugrupinga ni iyindi element dukoresha yitwa field set, niyo idufasha kuba twagrupinga
iyi ngiyi noneho se ko ntabwo irimo irazishyira automatically, I don't know what happened to. So hano tugiye kugrupinga, reka turebe legend nayo ni element. Ni ukuvuga ngo iyi legend ikidufasha ni iki, idushiriraho. Ok, turaza kubona effect ya legend, reka mbaza mbirangize. Niyo idukusanyiriza ibyo dushaka kugrupinga ahantu hamwe, niyo reka nze turareba effect yayo. Niyo niba ushaka kugrupinga tuvuge element zitandukanye, cyangwa se nkakura tubona ngo username, password, telephone number, cyangwa se ishaka kubigrupinga ikabigira mu kantu kamwe, ni field set idufasha gukora ibyo ngibyo. Reka turebe contact, wenda kurwego contact details, reka tubirebe hano mu kanya gato cyane. Noneho uraza lebo, noneho iradufasha nayo gukora iki, gushyiraho za lebo ziba grouped. Ni ukuvuga ngo dukeneye email, urugero BR nayo murayibuka. BR murayibuka nayo ko idufasha kugira gute, kumanura tukajya kuri second line. Email reka mvuge ni ikihe kindi nashyiraho, maze gushyiraho email, reka nshyireho ok, wenda phone number, maze gushyiraho phone number. Oh sorry, maze gushyiraho phone number yacitse, nibagiwe gushyiraho ino closing tag ya hano hejuru. Ok, noneho maze gushyiraho phone number, kana none su BR. Noneho ndashyiraho input hano, input. Noneho iri kugira ngo dukuretinge ya space ushobora kwandikamo ya phone number yawe, then turandika ni text, cyangwa se ni text uribuka value ya type, then hakazaho name hano ni phone number. Noneho nka funga input, noneho nongera nkafunga na iyi shiraho ya hano nyari ni wajyo gushiraho input ya email kafati hano input text hano email
noneho wenda iyi nkayita nkayita address. Saving to the effect. Urabona effect rero nahoze mvuga ya field set. Field set niyo itubashisha gushyiraho kano kantu. Urabona ko yo itugroupingiye izi detail dushaka. So ni field set igroupinga izi detail. Detail ya email, detail ya phone number, detail ya address. Ushatse wazongera ugashyiraho izo ushaka bitewe information check go collecting. So nanone hari kande nimba hano twagira akereka shiro umwanya wa practice gusa yingi. Then turebe isomo rindi rikurikira. Ok, reka dukore aga practice kamwe ka form. Ni ukuvuga ngo reka nishyiremo hano iyo izi exercises zose twakoze ariko reka just nishyire. Oh yeah, let me just remove this kankuremo bino then dukorere mahanga ibyo biri clean. Funga form hano gusubiramo ibintu nigishije niyo mpamvu ndimo ndakora gusa just then tukaza kureba inputs tukaza kureba outputs nyuma ariko urabona ko n'ubundi ibyo nagiye nigisha ibyo nagiye nsobanura nibyo biri kugenda nsubira mu kereka ngize wenda nk'akantu nibagiwe nkibuka nyuma cyangwa se akantu nkora ntigeze mvugaho ndazagira ibyo nsobanura kuri ubu ngubu. Urabona ko ndimo ndatayipinga just kutayipinga ariko
ndi gusubiramo n'ubundi bya bindi bya bindi nasobanuye. Niyo mpamvu ndi gutayipinga gusa nkavuga. So turandika gusa kugeza turangije, kereka hagize ikindi kintu kiyongeraho gishyashya. Ok, hano ndumva nta kindi. I will just close this tag. Bisanzwe mfashe I copied ibyo hejuru kuko ni ibintu bimwe ndi busubiremo gusa, nkahinduraho akantu gato ya like just email, then nkaza hano ngahindura name ikaba email, then nta kindi. Ok, ibi ngibi urabona iyi attribute nongeyemo hano ya 4, ibi nzabisobanura nidutangira kureba ID cyangwa se classes ushobora gukoresha muri div. Ibi nabyo nzabisobanura, ariko ni kimwe n'uko wayishyiraho kimwe n'uko utayishyiraho, ariko iyi ngiyi igira effect gusa. Impamvu ugomba kuyishyiraho ni uko browsers reacting bitandukanye. So bitewe na browser yawe, bitewe n'uko utamenya icyo browser yawe yaza kureactinga nacyo, nyuma beta kuyishyiraho cyangwa kuyireka. Ariko nyishyiraho kuko browser nkoreshera muti reactinze uko bidakwiriye kubera iyo attribute, then bitansaba kugomba kuyishyiraho. Ushobora kuyishyiraho cyangwa se ntuyishyireho, byose nta kibazo. Ariko iramutse browser yawe itazanye output ya nyayo bitewe n'uko itariho, urumva n'ubundi ugaruka ukabishyiraho. Njye rero mbishyiraho kugira ngo n'ubundi yabyanga itabyanga njyewe mbe nabishyizeho gusa. Ushobora kubishyiraho cyangwa ntubishyireho, byose it's fine.
value nayo ushobora gushyiraho ni iyindi ushobora gushyiraho ishobora kuba about ushobora iki ni just wowe ijambo ukeneye gushyira nta kibazo. Sobanura urabona hajemo n'ibya ID ibi byose nidutangira CSS nzabisobanura rwose mu magambo arambuye. Urabona hano hajemo na ID kandi nari ntaravuga kuri ID na rimwe, hajemo ni na 4 nari ntaravuga nta kintu nakavuze kuri ibi byose, ariko nzabisobanura very soon nidutangira kwigana CSS nzabisobanura rwose mu magambo arambuye.
gukoresha bimwe hano radio kimwe yes this may be no kuri comment murabyibuka neza ko comment bari text area no kuvuga ngo ahanga hani text area ngomba gukora kugira ngo mbashe umuntu ushaka gushiraho comment cyangwa commentinga abashe kugira iyo text inputting so aka murabyibuka neza na ko nibyo kavuga aho ka text area okay ID comments check box save name subscribe okay checked value checked nano one something is missing here. Mm-hmm.
Kankore ok input type is equal to button cyangwa submit zano yirukaneza ko ibikora kimwe submit value is equal to submit okay submit to your view here view